Ese barerukana n'ashiriho. Esha turayirukana none ariko sho mu kitwa wawe. Ufwe byabo muri bo. Ese mano wa mama gukunda kaza kadukoreye ndumva neshakira umugabo. Ko kitse muko. Mbonye ke afite wa wandi umwe ari muri kumwe cyagiye nari nagiye mu cyo kangura ngo ari kumwe n'ikiga. Eh mama yitwa iteri kumwe. Ibi ni boga, ibi ni boga cyatanje. Bari umunyere. Ubundi hashe aracyari imisugire ko nyine umuryango ko ni cyana cyiza mana nabyo amafoto weho ko ngwino birahita umubona sawa nari
umva haru umuntu ndakubwaho muri Kigali ngo uracyara amasubi ariko reba wasoje hashize imyaka inga itatu usoje ariko na amafra utegereje kwambara imyenda yawe nta kibazo n'abandi n'abagabo bamo amafaranga iri nenda y'umwete ubikimo utegereje kwambara umunsi ubukagira nubundi ni plastique mare ntabwo kimene ntabwo ari ikirahuri rimwe cyangwa ubundi baravuga ngo kimi nshuti ugakicarira nubundi uragenda akagishingura amazi ese ubundi mani wagiye koga agasanga umeze neza nubwo mani ubyutse neza urabona yabikora amanota ari wakaraba na kibazo ngiye kuba musubirumva ngiye nakemera kazanga ngomba kwikesha nkimeza neza nibwo mara sanga uko nambwiye kuri cyana cyiza mani gihiye wagere wita ugomba fo je ukara babwira kadogo koze na bazi je ukara ba nyine kadogo maze ashize muri dushe yego mabuze Kadogo? Kami mabuje walai. Suruzura ufite kwese urumwe mukenge. Ndi kugwe mu ndire bangaho. Mabuje mama urabizi. Twe twavunye yamaseke. Nase ko ngubwiye ngo ngwamagaye ubwo tuzabirukanga kuki winjiye muri iki cyumba bire. Aku ratinyuka kaza muri iki cyumba usanzwe uhanze. Ndiye abona vege. Urabizi. Mabuje twe. Ah, nesha mukegere. Hari ibintu duki bindi bwo cyangwa. Nebo kuno meze urugaza. Ariko ya kuno meze kicaka kuburiye. Wagiye wimenya. Urabizi. Wagiye wimenya kamenya uri we. Mabuje urabizi. Mama mwavuye koga. Nzogere kumenyera. Nzi nayo vuye koga nibwo bwa mbere avuye koga. Kuburyo waza ubusa yasanga yambaye ubusa kuzi ko yaravuye koga. I'm not going to be able to do this. Uraza uhengereza abantu usko hari je nigeze kumufata ari we sinzi ko nafunguye urugi mitambo narikanze noneho sinabyitaho nyenda hagati wasanga nyine wenda atari byo ndafite n'ikindi kintu cyo gukora ako shangiye mufasha nyina ukubita umutwe w'umuntu reka n'umutekano oya genda hoshi njye nokamenye hoshi genda njya gufungurira umuntu uva mu mazi genda ufungurira umuntu mana yima buze nukoga mwoga na genda genda yako nagumva ibintu bakubwiza bese na ese ntabwo ujya wumva ntabwo kumva nari mara kubwira genda ufungurira umuntu ngomba koga na nginoga ariko se genda mana yanjye shangiye Mama njye ngande bere yasengeye kwambara nawe ariko urifata
Imana igiye kuza guswera ariko
urize nushuko ubugori bw'ubwo kwigisha amasango n'amafaranga mayi cyangwa niyatana kwishura akako yabikumenyereje bakinabintu akuguswera neza kuba umunsi niyemeje uranyara cyane genda ugiye kunywa ibizi rero niba usuko utari bona basenda amafaranga urya nyine ubundi umugabo nyine ufite imishino niwe ugire nyina akayikubita akakunyaza ko ngamba urimo kumbwira aho mama yanjye se nzakubwira kugeza ryari mana ngambwire ntumvise sawa nyine reka nzaze nyina guswera